Serije, mwana wanjye, waramutse neza? Yego cyane, sogoku, meze bon. Okay, sawa. None se Jori, imbere y'ibindi byose hari amafaranga naraje hariya muri Bibiliya, none nayabuze. Ayo amafaranga nari nyamaranye iminsi, ibiyaranga byose ndabizi mu mutwe, nyabonye nayamenya. None se Jori, ntago wambwira amafaranga nari nashyize muri biriya Bibiliya ahantu yaba yagiye? Jori, ko mbonye wikanze se, hari icyo waba ubizihora? Yewe nyine sogoku, ya mafaranga yawe washyize muri Bibiliya, nijoro nagiye kumva numva Abakorino barimo barayagabana. Numva nyine Abakorino baravuze ngo aya n'ayanjye, aya n'ayanjye. Ugende mu Bakorino ko ariwe yaba ari. Jori, ngo ugize ngo iki? Ngo Abakorino? Yego sogoku, nagiye kumva numva Abakorino barimo barayagabana nijoro. Muraho neza pasite, iminsi myinshi. Ese pasite, ko mutakiza ku rusengero byabagendekeye gute? Yesu! Uraho neza cyane sha Jori, iminsi myinshi. Ahubwo se wowe ko ntakikubona ku rusengero byagenze gute? Ego ko. Ariko se pasite, ndakubaza nawe ukambaza. Nyine urebye hashize nk'ibyumweru 3 nakubona ku rusengero, sinzi impamvu. Yewe pasite, njye ibintu byanyu narabihaze. Yesu! None se Jori byagenze gute? Mbwira numve. Nyine pasite, mwirirwa mutubwira ngo dufashe abababaye, abashonje, nyine tugende dukora imirimo myiza impande n'impande kugira ngo tuzatahe umurwa mwiza wa Yerusalemu. Ko mwirirwa mutubwira ngo tujye dukora ibintu byiza kugira ngo tuzatahe umurwa mwiza utatse zahabu witwa Yerusalemu. Yego cyane rwose niko bimeze, kugira ngo utahe umurwa mwiza wa Yerusalemu ugomba kuba warakoze imirimo myiza. Pasite, we rero ntabwo uzi ikibazo gihari pe. Ni ikibazo kinkomereye, maranye hafi iminsi 3, ndagenda nkagitekereza, naryama nkagitekereza, mbese umutima wanjye ubu ndaremerewe. Ndi kwibaza niba ari njyewe njiji cyangwa ari wowe njiji. Niko Jori, ugize ngo iki? Urimo avuga ngo ndi injiji, ubwo se niyihe mpamvu utumye unyita injiji? Nyine pasite, ndi kwibaza ukuntu muvuga ngo dukore imirimo myiza kugira ngo tuzatahe umurwa mwiza wa Yerusalemu, kandi mu minsi 2 ishize kuri televiziyo no kuri radiyo numvisha amakuru bavuga ngo umurwa mukuru wa Yerusalemu Hamasi, Al-Qaida, Al-Shababu byawurasheho. Yesu! Maze iminsi nibaza ukuntu turi gukora ibintu byiza kugira ngo tuzatahe muri uwo murwa barashemo, bikancanga. Yesu!